Yaserekamitse ngo ikaze nizere kumeze neza nanone bakabanyutse MC Robots we are backing again ukore na subscribe ariko muvande kugira ngo dukomeze tugende dukora so uyu munsi nje kwivugira kuri Ndimbati Ndimbati abantu b'abanyamakuru benshi bavuze ku ngo azafungurwa kuwa kane nyamara nkibaza mu mwanzuro w'urukiko wa none aha habayeho kuvuga ko ku itariki 24 nibwo ruzasomwa nkibaza ngo ivyo bintu abanyamakuru si nko gushinyagura cyangwa se hari amakuru muwa mufite cyangwa ni views icyo kintu ntago numva ari ubumuntu cyangwa se ubunyamwuga kwifata ukavuga ngo ngazafungwa ku itariki ngo kuwa kane ngo 28 ngo nibwo azafungurwa ngo dore uko operation yagenze kugira ngo afungwe anafungurwe ninde utazi ibintu bya Ndimbati man mugiye muba serious then mukomeze mukora ibintu byanyu mu buryo buri professional kurutuko washyira amagambo yego ni byiza gukora stories zinatrocking abantu ariko nagari good kuvuga ibintu bitari sawa niba warubizi neza wari kubivuga mbere kurutuko wakurura abantu kuri YouTube yeah that is good ngaye nguko cyane ariko twakuvuga ngo reka tugireze kuri Rovent Wit imana nibikora uyu mugabo azagaruka azagaruka cyangwa se abe yafatirwa n'indi myanzuro ariko mu gihe bitarakunda reka tukomeze tuvuge ngo very sorry kandi Ndimbati wowe komeze usenge tuzagenda natwe dusenga imana ikomeze ibikore thank you so much God bless to Ndimbati imana ikomeze igumane nawe